tujye tumenya ko ari ubuntu twagiriwe. Bwana asifiwe. Nta kindi ni ubuntu gusa. Tugiye kuganira ku mutwe w'ijambo. Shimye Imana yarinze uriya mubyeyi. Imana yarakoze, yagize neza, yanyibukije hari igihe twigeze guherekeza umushyitsi wari wadusuye mu rugo. Imvura yaraguye abura uko ataha. Turategereza imvura yanga guhita, tujya mu modoka n'abana n'umutware, turavuga ngo reka tumucyure. Yajyaga i Masaka. Tugeze muri iriya korosi umanuka ku Nyange ugenda za Masaka, hari ahantu hari ibyuma neza, harimo amazi no hasi mu gishanga. Zino fuso ndende zitwara imizigo ariko ndende, ituruka ruguru, yacitse feri, ngira ngo nicyo nabonye. Yaraje kubita Prado yari turi imbere. Nyine ari ukuntu ubona urupfu ukabona rwaje, nyine ukavuga uti nta kundi. Yaraje yadufungiyeho, nta gusubira inyuma, hari izindi modoka, nta gusubira mu rundi ruhande, hari izimanuka. Turahagarara, cyo kora Imana niyo yifashe, iragenda ifata kuri bya byuma nabyo nyine bihurudukaho, iza kugera igihe irafunga iri imbere yacu. Rero Imana igiturinda pe, kandi ikatugirira neza, niyo kwizerwa ibihe byose. Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wacu, uri igihome cyacu. Turaryama twiziguye kuko utubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinya naba. Amen. Ntabwo ndi kure y'iri jambo, sinzi impamvu aya makuru ariyo yabyutse, ariko hashimwe ko Imana yaduhaye umwuka wera ujya uduhitiramo kandi akamenya n'icyo akwiriye guha ubwoko bwe. Mfite umutwe w'ijambo Imana yampaye ivuga ngo ese ujya wibaza impamvu Imana ikikuzigamye? Ujya uyibaza iyo mpamvu ukavuga uti ni ukubera iki ku myaka yanjye mfite hari urungano rwanjye rwagiye, hari abo ndutabagiye, hari abandi utabagiye, ariko njyewe nkaba nkiriho? Ntabwo birangirira mu kuyishima gutya. Ntabwo ari cyo Imana ijya iturokorera ibyo bintu byose tunyuramo. Ntabwo birangirira mu kuzano ngo mbabwire ngo mumpere Imana icyubahiro ko ndiho. Ntabwo ariyo ntego y'Imana nyamukuru burya. Bwana asifiwe. Hari impamvu iri inyuma y'uko Imana ikikuzigamye. Iyo mpamvu ibihari. Baririmbye ngo aho abandi baciye bagapfa, ngo njyewe niho naciye nkabaho. Bamwe twaciye ku maseta, dutahana abana bazima natwe turataha. Bamwe bacyura impinja, ababyeyi barahasigara, abandi bacyura ababyeyi, impinja zirahasigara. Tugenda mu mihanda nk'abandi, ukanyura ku bandi ambilansi batwaye, abandi bamwe babatwaye muri morgue, abandi bagiye kumanika amaguru mu bitaro. Aho ngaho ni uca imyaka yose umaze mu muhanda utwara. Aho abandi baguye, abantu bashyinguye kubw'impanuka, niho nawe unyura. Nta wundi muhanda Imana yakuremeye, niho twese tunyura. Urahanyura ugakomeza, ariko iyo bukeye ukabona ibyo bintu, ubundi bugacya bukongera bugacya, icyumweru kigashira, umwaka ugashira, ugafeta anniversaire, ujya wibaza ukavuga ngo ni ukubera iki njyewe nkiriho? Ujya ubyibaza, ujya wibaza iyo mpamvu. Iri jambo Imana ifashe kuntu naryumvishe muri jyewe. Cyangwa no gufeta anniversaire gusa. Iyo ndibuhagere. Ntago gufeta anniversaire hari icyo bimariye Imana ko yakurinze. Ntacyo biyimariye. Gukata keke ntacyo biyimariye. Gutumira inshuti zawe mukanezerwa, uranezerwa, ariko si wa mushinga Imana yagusigarije. Si cy'Imana cyayiteye kukurinda. Oya. Ayo ni amarangamutima yacu. Ibyo ni ibyacu dukora turino kugira ngo twinezeze. Ariko siyo mpamvu Imana yakurinze, siyo mpamvu Imana yandinze. Si ukugira ngo nkate nyinshi. Bimwe tujya twandika tugapostinga, tugashyiraho hasi ngo uzakate nyinshi. Ntabwo ari wo mushinga Imana isigarije, ntabwo ari wo mushinga Imana yagusigarije. Ujya wibaza iyo mpamvu, cyangwa ujya ubara gusa ukavuga ngo ningera 50 nzakora ikirori.
nakomeje numva, narabajije barambwira ngo hari ijwi ritomoye ry'Imana, ariko ngewe njya numva iryo mu mutima. Ijwi mu mutima rimbwira ngo abantu Imana yarabarinze ariko bahugiye mu bidafitiye Imana umumaro. Ntago mbizi, bakererejwe n'imishinga Imana itanitayeho. Muri iyo myaka, muri uko kutuzigama, muri uko kutwitaho, muri uko kuturengera, muri uko kudukiza izo mpanuka, muri uko kuturenza impfu zabazwe, twebwe turazirokoka tukaza tugashima, hanyuma tugahita twigira mu yindi mishinga itandukanye n'icyo Imana kituzigamiye. Sinzi niba mubyumva. Turi kumwe, turimo kuganira kugira ngo dukanguke. Niyo mpamvu y'ijambo ry'Imana. Imana iraturokora. Buriya nubwo avuga ngo ndashima Imana ko nkirerera abana, ariko siyo ntego nyamukuru y'Imana kundokora. Kuko hari abana benshi basigaye ari imfubyi, Imana irabarera irabakuza. Iyo tubivuze bikora ku marangamutima ngo ngo twana twe, ariko hari abana basigaye ari imfubyi, barakura, barahari hano waduha ubuhamya. Intego y'Imana itandukanye n'ibyo ngibyo. Biri kure y'amarangamutima yacu, biri kure y'ubwenge bwacu, ariko twabishaka nanone twabishyikira. Ntabwo Imana iturokoreye cyangwa ikituzigamiye kugira ngo twubake amazu meza, n'abatazi Imana barayafite. Ntabwo Imana ituzigamiye kugira ngo dupuraninge kuzagura amamodoka agezweho, n'abatazi Imana bagize bate? Barayaguze, barayatunze. Ese ujya wibaza iyo mpamvu? Hari impamvu. Mubyeyi, ujya wibaza iyo mpamvu? Wasimbutse hahandi, warenze rwa rupfu, uragira ngo nukugira ngo urere abana, nukugira ngo umugabo wadapfakara, cyangwa kugira ngo umugore wawe adapfakara? Abo byabayeho. Rubyiruko, niko mwibaza ngo nukugira ngo ukomeze imishinga yawe? Niko ababyeyi bavuga ngo yarapfuye ngo atanabyaye. Ntabwo ari ibyo, ibyo ni biri mu marangamutima yacu. Hari izindi mpamvu z'Imana ziduteye kuba tukiriho kandi tubyemeranye. Ibyo rero isi yarabitwatse, biri kure y'ubwenge bwacu, biri kure y'imyibwirire yacu, turi mu marangamutima yacu, ariko umwuka w'Imana yadukora akaduhishurira. Hari impamvu Imana ikituzigamye cyane. Hari impamvu Imana ikikuzigamye. Hari impamvu Imana yakurengeje hahandi. Hari impamvu Imana yakurokoye hahandi. Hari impamvu Imana nanjye yanzigamye hahandi. Ni kubw'impamvu zayo zirenze amarangamutima yanjye. Kuko mu bwami ntago njya mbona no kubiriye, ariko tureke no mu bwami tube turetse iby'ubwami. Nta muntu ujya uhagarara ngo avuge ngo ariko uyu muntu yari afite tayi nziza yemwe. Uyu muntu mubana ugiye ntawe ubivuga. N'ubivuze wamugira injaju. Abantu bari mu kiriyo uravuga tayi z'abantu, uravuga ibikorwa asize. Mwari mwumva umuntu avuze ngo uyu mupapa asize yaraguze ibibanza, asize yarubatse amazu angahe, asize amamodoka? Mwari mwumva izo speech? Tuba abanyakuri. Mwari mwazumva? Yari afite tayi nziza. Ntawe ubivuga. Kukire mwari mwabyumvara? Nidushaka dukora amarejime, ariko ntawe ubivuga pe. Nidushaka tunirire. Ntawe ubivuga. Ya maintayininze size yewe. Nawe nushaka wirire cyangwa se ukore regime byose. Cyo kora kubw'impamvu z'ubuzima simbashutse. Nanone ariko hari ibintu bidukerereje bidafite Imana umumaro, itureba ikababara, ikavuga ngo uriya mubyeyi ko namurokoye kubw'impamvu z'ubwami, kugira ngo agire ibyo atunganya. Kubera iki? Dusome ijambo ry'Imana, Tito 1:5. Nanjye sindumva kugira aho bavuga ngo yarafite taye nziza. Ntawe abivuga. Ntaho rwose. Byo ntacyo bimaze. Tito 1:5 haravuga ngo icyatumye ngo usige Kirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Ni naho gusa nshaka. Iby'amataye ni ahangaha. Iyo ni ingingo ya mbere. Ni Imana yakurokoreye. Ni Imana yankuriye ku iseta. Ni Imana yandindiye impanuka. Ni Imana yandindiye impfu zari zabazwe nagiye nsimbuka. Kandi nawe ni ukugira ngo utunganye ibidatunganye. Kandi ibidatunganye si inzu yawe itaruzura. Ibidatunganye si abana bawe ureba ukavuga ngo naba mbasize ari batoya. Ntabwo ari ibyo. Si ibyo pe.
bidatunganye nabo muri karitsiye y'iwanyu batarakizwa. ntimunyange rwose. Nanjye mfite abana batoya ni ukuri, kandi nanjye nkiri muri iyi si mfite imishinga Imana impaye kurama rwose byanezeza. Ariko ukeneye no gutunga cyane turenga izo mpamvu z'amarangamutima yacu y'ino mu isi, tugende noneho tugere no mu kirere cy'umwuka. Imana yadusigarije gutunganya ibidatunganye, kandi tureke n'abari hirya yacu, ubwacu twihereho. Ese wowe uratunganye? Tube turetse abaturanyi, umushumba yaratubwiye, tube turetse abo dukorana, tube turetse abo mu miryango yacu, twebwe ubwacu byose biratunganye. Abo tube tubaretse rwose, ngewe ubwanjye byose biratunganye. Biratunganye babyeyi, biratunganye. Imana ije none byaba ari sawa. Uciye hano akamoto kagahita kagutwara, byaba ari sawa abapapa n'abasore n'inkumi. Imana yadusigarije kugira ngo dutunganye ibidatunganye. Ibyo bidatunganye rero ntago tukibishyiramo imbaraga ngo tubirebe, tubyiteho, tubigenzure, tubimenye, tubwire Imana ngo duhe imbaraga zo kubitunganya. Abantu bazi ko ibintu by'agakiza ari byo bintu bidashyirwamo imbaraga, barabyuka nyine bakaza kubasengera, bikaza kugenda gute, nta mbaraga bishyirwamo. Ariko reka nkubwire, nk'uko ushyira imbaraga mu kunoza imishinga yawe yo hanze, ni nako Imana ikeneye ko ushyira imbaraga mu kunoza agakiza kawe, mu kunoza urugendo rw'agakiza, mu kwita ku bugingo bwawe no kugenda witandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose gituma Imana itakunezererwa. Naho Imana ikeneye yuko washyira imbaraga ibyo bidatunganye. Uzi icyo Imana yagusigarije kugira ngo ubitunganye. Wanasifiwe. Kandi tugomba kwiheraho. Ntitubifite ibyo gutunganya, ntitubifite. Twe gukererwa ku bana, twe gutinda ku mazu ataruzura, twe gutinda kuri bya bindi byose abantu bajya bavuga bijyanye n'amarangamutima yacu. Twite ku mpamvu z'Imana bwite. Icyatumye tuzigama ni ukugira ngo dutunganye ibidatunganye, kandi twihereho. Matayo 7:5 hari umutwe w'amagambo uvuga ngo ntimukagaye abandi mwiretse. Barokore, twihaye kugenzura abandi aho kugira ngo twigenzure. Kandi reka mbabwire kino kintu, kugenzura abandi ntacyo byakungura, ariko wowe kwigenzura hari icyo byakungura. Karumvikanye? Gufata umwanya ukagenzura iby'abandi ntacyo byakungura, haba no mu buzima busanzwe tubamo. Bizagustressa, bizagutera ishyari, bizakurwaza umutwe, ariko wowe nufakasinga ku byawe ukiyitaho, hari icyo uzageraho. No mu by'umwuka nuko uvuze amagambo y'ukuri. Kugenzura abandi ntacyo byakungura, ariko kwigenzura hari icyo bikugezaho. N'Imana ibona yuko witekerejeho, ni nabwo uvumbura bya bindi bidatunganye, n'umwuka w'Imana akagusura. Imana ikabona yuko wabimenye, noneho nawe iyo wabimenye usaba imbaraga, Imana nayo ikaguha imbaraga, noneho ugatera urutambwe. Ariko dutinze mu kugenzura iby'abandi. Imana nizakubaza iby'abandi, izakubaza ibyawe. Imana nizambaza iby'abandi, izambaza ibyanjye. Haba n'umutware Imana yampaye nizambaza ibye, izambaza ibyanjye. Ntago rero nakererezwa no kujya kugenzura ngo ariko arakererwa. Yes, bishobora kukubanga, ariko wibitindaho. Banza wigenzura uvuge ngo ibyanjye biratunganye. Ntimukagaye iby'abandi mwiretse. Ngo ni gute ujya gutokora agatokorwa kari mu jisho rya mugenzi wawe ngo usize umugogo? Kuki dukererejwe no kureba ibitatureba? Reka mbyitegure, nibishaka ubuhanganye nabyo amaso, ariko menya ko ubugingo bwawe ari bwo uzabazwa. Ngo ntago bakizwa neza, ngo niba ari biriya by'abarokore, ngo niba ari reba ibyawe, hari ubwo Imana izabikubaza iby'abandi. Kizwa neza urebe ko Imana izakubaza ngo Lidiya ni urugero, kubera iki yakoraga biriya, ntabwo Imana izabikubaza, ntabyo izakubaza. Ntimukagaye iby'abandi mwiretse, ntimukagaye abandi mwiretse, ntimukagenzura iby'abandi mutaragenzura ibyanyu.
ikintu cyakungura kigatuma uva ku kigero ukagera ku kindi, cyagufasha ugakura ukaba umurokore mwiza, ni uguhora wigenzura, si uguhora ugenzura abandi. warayishuriwe pe. Ako kantu ni ishuri. Reka mbabwire, nibyo bintu dutinzemo. Nishaka ntinde kuri iyi ngingo, wenda izindi tuzinyuremo gusa, ariko mpatinda ahangaha. Twigenzure. Fata igihe wowe wigenzura, urebe ibyawe, umenye ibyawe, urebe intege nkeya zawe uzikosore, usaba Imana imbaraga, utindane n'Imana, umenye ibyawe, urizwe nabyo, ubabazwe nabyo, wirizwa nta nubwo biba bikuriza kwa, ni ugukwirakwiza amakuru gusa. Yabaye twamenyaga n'iby'abandi bikadukerereza turimo kubasengera. Gukwirakwiza amakuru. Ntabwo Imana yagusigarije gukwirakwiza ibidatunganye. Niba bidatunganye bitunganye. Niba ubona intege nkeya z'umuntu ukabona ari cyo wamufasha, kimufashe. Ariko Imana ntiyagusigarije kuvuga, yagusigarije gukora kugira ngo ibidatunganye bitungane. Amen. Imana ishimwe cyane. Ntabwo Imana yakurokoreye, yakuzigamiye kwamamaza itorero ry'Imana ngo uvuge ibitagenda ngo ni ibi ngibi. Reba ibidatunganye nawe ubigiremo uruhare, ubikosore. Ariko ntabwo yagusigarije kubyamamaza. Uko ni ugusebya, ntabwo ari ugutunganya. Risengere ibidatunganye muri byo. Ntiyakuzigamiye kureba intege nkeya zanjye ngo uzamamaze. Niba hari icyo wamfasha, kora kugira ngo ntungane. Ntabwo ari ukuvuga, ntabwo ari ukwamamaza, ntabwo ari ugusebya. Imana yadusigarije gukora kugira ngo ibidatunganye bigire gute? Bitungane. Uyu munsi Imana idushoboze. Nukuri twigenzura ubwacu twihereho. Nicyo kiza kiri cyo kitumarira aho kugenzura abandi. Iryo jambo riramfashije. Reka ndusome tuno tuntu uko nagiye ntwandika. Ubwacu, kamere zacu tuzigenzure, tuzitunganye. Ubwo ni twebwe. Ibyaha byatunaniye ari byo dutindaho tubigenzure, dusaba Imana imbaraga zo kubinesha. Ngibyo byacu. Kwiyeza, guhora twiboneza n'iki Imana yadusigarije. Ntabwo yadusigarije kugenzura iby'abandi. Nibyo nahoze mbabwira. Si ukwamamaza ibitagenda, ahubwo ni ugutunganya ibitagenda. Karumvikana? Si ukwamamaza ibitagenda, ahubwo ni ugutunganya ibitagenda. Kuri wowe, ku itorero ry'Imana, ku mubiri wa Kristo muri rusange. Ntabwo ari ukwamamaza, ntabwo ari ukuvugana, oya, ni ugutunganya ibidatunganye. Si ukuba umugenzuzi cyangwa intasi, ni uku natwanditse tuno tuntu. Ntabwo ari ukuba umugenzuzi cyangwa intasi z'ibitagenda neza. Hari abantu bashinzwe ibyo bintu. Kandi reka mbabwire, umwuka w'Imana aganire namwe pe. Umuntu akaba ashinzwe gusa kureba kwa runaka babayeho gute, kandi ubwo ni urugo rw'umukristo mugenzi we, nashaka b'umupagani. Atari ukugira ngo amufashe, atari ukugira ngo agire ukuntu amurwanaho, ahubwo ari ukugira ngo agire ibyo amenya bitagenda neza abyamamaze. Ntabwo ari iki Imana yagusigarije. Niba umenya ko ashonje, niba umenya ko ibihe byamuhindukiyeho, niba umenya ko hari ibitagenda bitameze neza, genda umubemo, genda ukore kugira ngo nawe akomeze urugendo amerewe neza. Ntabwo ari ukugenzura no kuba intasi z'ibidatunganye, ahubwo menya amakuru niba yanakugezeho, ugira icyo ukora ng'iki cy'Imana yakuzigamiye. Imana ishimwe. Imana ishimwe rwose. Bwana sifiwe. Ibi bintu uko nabyumvaga numvaga bimbabaje, nyine nkumva ndimo nkasanga ibintu byadukerereje imishinga dufite. Nta kintu na kimwe Imana yirebamo ngo yumvira nezerewe, ahubwo twatinze mu bintu. Imana idufasha. Kabiri, Imana yadusigarije batinze mu kugenzura. Ese azahenda agaruka ukigenzura. Imana yansigarije guhindurira abandi kugukiranuka. Ndimo kuganira n'abantu bakijijwe, n'utarakizwa amarembo aruguruye, Kristo aracyari ku ntebe y'imbabazi, nawe uyu munsi yakwakira. Ariko ndimo kuganira n'abantu bakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, abagenzi bari mu rugendo rugana mu ijuru. N'Imana yadusigarije guhindurira abandi kugukiranuka. Dusome Matayo 5
5:16 haravuga ngo abe ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahereko bahimbaze so wo mu ijuru. Ngicyo impamvu ya kabiri, Imana ikikuzigamye nanjye ikinzigamye. Sinzi impamvu dusigaye duhisha agakiza. Njye mbwira abantu ngo ijuru ntago ari ritoya. Ubu uyu munsi mu mafamiye hari abantu bazi iwanjye nkababwira ngo babiri ntibarenge. Ntawe kandi nuko bashobora kurenza babiri bikakubana ikibazo ukabura aho baraza, kubera ko turi mu isi. Amazu ni matoya n'ubushobozi nuko. Hari igihe ubibona ukabona ntabwo biri bukunde, ariko ijuru si uko rimeze. Yesu yaratubwiye ngo mu rugo rwa data hariyo amazu menshi, ngo yaba adahari ngo mba mbibabwiye. Rero amazu ni menshi, twamamaza ubutumwa, tubwire abadakijijwe ko tuzabana n'umwami Imana, tubabwire yuko iyi si izashirana no kwifuza kwayo. Niyo tutavuga cyangwa ngo ubone mikoro nk'uko ndimo kuvuga, ariko berera imbuto zikwiriye abihanye. Noneho naza kurikiye ka kantu keza yakubonyeho, umubwire uti urakijijwe, urakijijwe. Ese nawe utegura iherezo ryawe? Kubera imbuto yabonye hari igihe aza ukabona yagukunze, arashaka ko muganira. Profita, muganiriza, umubwire iby'ubwami, kuko mu rugo rwa data hariyo amazu menshi, ntabwo aruzura, aracyariyo. Bariya bataramenya Yesu amazu yabo aracyahari. Niyo mpamvu Imana ikikuzigamye, kugira ngo abantu babone imirimo yawe myiza, babone ingeso zawe nziza, babone imbuto uberera, babone ukuntu bitwaraho, bahere ko bahindukire bavuga ngo Imana yuriya muntu natwe dukwiriye kuyikurikira. Bavuga ngo dukurikije imyitwarire yuriya muntu natwe dukwiriye kujya mu barokore. Dukurikije kuntu atubanira natwe dukwiriye kujya ahantu ajya ajya. Twese dufite izo nshingano zo guhindurira abantu ku gukiranuka. Bwana sifiwe. Dufite izo nshingano. Ntabwo ari igihe uhagaze aha saba abakozi b'Imana bari ku ruhimbi, ufite izo nshingano. Nanjye ndazifite. Kandi Bibiliya hano itubwiye ngo nibabona imirimo yanyu myiza, ngo bahere ko bagire bate, bahimbaze so wo mu ijuru. Impamvu ya kabiri Imana ikikuzigamye nanjye ikinzigamye ni ukugira ngo mpindurire abantu ku gukiranuka, nawe ubahindurire ku gukiranuka. Hamwe ukorera mu miryango yacu, hahandi hose tugenda murungana, mubo turuta, mubo tungana, aho hantu hose twamamaza ubutumwa bwa Kristo, naho tutavuga, ariko imirimo yacu, imbuto zacu zitera abo bantu batuzengurutse guhimbaza data wo mu ijuru. Ingingo ya gatatu, Imana yagusigarije gukora imirimo myiza. Mu rwambariro rw'abera imyambaro irabyigana, irabyigana irindi riyabera bakuyambara. Nta mugayo barangwaho, bazabonane n'Imana batambaye ubucabari, bagakorwa n'ikimwaro abatigeze kumenya ko hari urwambariro rw'abera. Ngwino winjire nawe mu rwambariro. Ngwino winjire urwambariro, ngwino winjire urwambariro, ngwino winjire ejo utazagenda utambaye kandi mwambaro wo kurimbana wakurikiwe urwambariro rw'abera. Imana yagusigarije kugira ngo ukore imirimo myiza izaguherekeza. Bwana sifiwe. Mu Mubwiriza 9:10 niyo tutahasoma, haravuga ngo umurimo wose werekejeho amaboko uwukorane umwete, kuko ikuzimu aho tuzajya nta mirimo nta migambi. Ngiki cy'Imana kikuzigamiye, nuko nujya ikuzimu ntuzaba ugitekereza, nta n'imigambi uzagira. Rero tukiri mu isi, Imana ituzigamiye kugira ngo dukore imirimo myiza izaduherekeza. Kadusome Ibyahishuwe 14 ariho dusoma gusa. 14, 13. Ibyahishuwe 10 haravuga ngo mwandike wenda. 14, 13. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti, uhereye none
hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye, ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Wabyumvise? Uragira ngo se nibavuga imirimo ntago ari amazu, nta nubwo ari amamodoka, nta nubwo ari abana wabyaye wanareze neza. Ya mirimo tujya twumva, ahubwo ahantu tujya tujya ibintu batindaho, ngo hari abana b'imfubyi yareze. Ibyo byo turabyumva kandi ni byiza, ariko nta muntu uvuga ngo asize ibibanza 5. Akada hari abana 2 imfubyi yareze kandi yishyuriye, none bashoje amashuri. Yajyaga asura abarwayi kwa muganga, yajyaga afasha abakene, yajyaga yita ku bapfakazi. Ngibyo ibintu bizaduherekeza Imana ishaka. Yari umukozi w'Imana w'ukuri, ubikora bikunze kandi abishaka. Ngibyo ibintu Imana izemera ko biduherekeza, ariko ibindi byose ndabarahiye mbabwije ukuri simbabeshya bizasigara ino. Noneho bizarebwa n'abatarabiruhuye nka Theo, bose babireba uko yaririmbye. Niko bimeze. Icyiza rero, umuhanga niyo mpamvu dukora saving tukiri mu isi, azigamira ejo hazaza kuruta ubu ngubu. Siko bimeze? Formule siyo. Umuhanga ategurira ejo hazaza kurusha uyu munsi. Nanjye icyiza nakwita ku iherezo ryanjye kuruta ubu buzima ndimo, nzi yuko ntazatindamo. Ibyo nibyo mbifurije, nanjye niyifuriza. Muririmbyi yaravuze ngo irashira irashira, ngo dore iminsi irashira, ngo dutabare Mana twe gukererwa dutyo, twe gukerezwa n'ibintu bitari bimwe byo mu isi. Imana ireba ikabona ni amarangamutima yacu gusa, ahubwo dukerezwe kandi dutinde ku by'Imana yatuzigamiye tumaze kubona. Imana ibashoboze, nanjye ishoboze, kandi ntituzacicishirize mu nzira, ahubwo twese tuzarasuke ku rurembo Siyoni nta mugayo, uturangwaho nta kizinga nta munkanyari. Hanyuma Imana iduhembera imirimo myiza twakoze, itwambika inyenyeri kuba twahinduriye kugukiranuka. Imana ibone ko ibyo yadusigiye gutunganya bidatunganye twabikoze. Imana ibahe umugisha.